Dava sufficiente se wakunze mama Christine kandi mama pasteri yambi yambi aho muherereye aho ariho hose amahoro y'Imana abe kuri mwebwe rero niba ari bwa mbere wagera muri uyu muryango n'ubundi injira ukora subscribe like share ndetse na comment kugira ngo ibyo tuzadushyiraho byose uzajye ubibona rero ndashimira mwe mwese mudahwema kunyandikira mudahwema kumbwira ko byakunze nawe bitarakunda ndababwira ngo mwihangane namwe bizakunda ntimucogore. Uyu munsi rero ngarutse ku bakunzi banjye bambwiye bati ibyo wadukoreye bimwe by'amaribori bamwe byarakoze ariko abandi benshi bambwiye ko bitakoze. Uyu munsi rero nkuzaniye ntugasaze ituma amaribori agenda mu cyumweru waba yarabaye manini cyane akagenda mu byumweru bibiri ubwo ni iminsi irindwi kuri 15 ukaba ufite resulita nziza kandi nziza cyane. Nta kindi rero turaza gukenera ako tugiye gukoreramo niturangiza dukenere tangawizi nafashe ya tangawizi y'ikijumba ndayinyuza muri ndayirapa kugira mu karape gatoya. Rero dukeneye tangawizi y'ikijumba ni nziza kurusha iy'ifu ariko iy'ikijumba utayifite wakoresha iy'ifu nta kibazo ariko ni byiza cyane gukoresha iyingiyi y'ikijumba. Niyo rero turaza gukenera iyi tangawizi niturangiza dukenere icyo bise vazerine niturangiza dukenere icyo bise vitamini E niturangiza dukenere icyo bise Tolimex ndabona kuri kubireba niturangiza dukenere icyo bise apple acid vinegar. Uramutse ufite iyo mu icupa y'ikirahuri ni byiza cyane ariko utayifite niyi nta kibazo. Tugiye gukora ikivange kivanaho amaribori uko yaba ameze uko ariko kose. Tugiye gutangira rero dukora iki kivange cyacu. Turakenera vaseline kandi vaseline irakenewe ko ibamo nyinshi kurusha ibindi. Dukeneye ngiyi vaseline. Ndashaka ngo ngikore ubireba ku buryo nawe uzambwira ati nabibonaga. Iyi ni vaseline. Ngiyi vaseline uriho urayibona irimo hano. Vaseline yacu nitumara kuyishyiramo muri aka gakoresho turagerageza tubanze tuyikubite nyine yegerane cyangwa se igaragaze ko yagize. Ngiyi vaseline niturangiza kuba dufite vaseline yacu turavangamo icyo bise tangawizi. Iyi tangawizi murabibona ko ndi kuyishyiramo uko nayiseye cyangwa se nayirapye. Ngiyi niko nyishyizemo ntabwo nkamuye ngo nashakagamo amazi. Oya, ya tangawizi niyo dukeneye. Tangawizi rero turayivanga n'icyo bise vaseline. Nicyo ndi gukora. Tangawizi turi kuyivanga n'icyo bise vaseline. Ubundi amaribori ayo yakubangamiye yaba ari ku nda, yaba ari ayaba mama yo kubyara, yaba ari ayizanye, yaba ari ay'umubyibuho aragenda. Uzaduha testimony yuko utakiyabona. Rero iyi tangawizi ndayivanga n'aya mavuta ya vaseline nk'uko muri kubibona. Noneho ikivange cyacu kimaze kwivanga neza. Ubwo kimaze kwivanga tugiye gushyiraho igikurikiyeho. Reka dukurikizeho gushyiramo icyo bise turmex. Noneho iyi turmex turashyiramo gake gakeya nawe urakabona akantu nshyizemo ukuntu kangana gakeya. Gake wamara gushyiramo ako gakeya ukavanga ukongera ukavanga cya kivange cyawe ukakivanga neza. Namwe murabizaho nani turimex igeze ihita iganza ibintu. Ubwo murabibona ko ndi kuvanga turimex vaseline na tangawizi tugiye gukuraho icyo bise amaribori mu gihe cyihuse. Noneho mu buryo bwihuse
kuko mwari mumaze iminsi mumubwira ati dukorera ikindi tubwira undi muti twashyiraho, oya mukoreshe ibintu bya nomo birakora, ibi ndi kugukorera birakora, ibi birakora biragukorera kandi mu gihe gitoya. Narababwiye ngo nyuma y'ikintu hari ikindi, ntimucike intege, ntubiveho kuko biriya bitakoze, kuko imibiri y'abantu iratandukanye. Ibi ngibi nibyo wenda biragukorera, ibi birakorera umubiri ukomeye, bikorere n'umubiri woroshye. Iyo urangije rero ufata akavitamine kawe, warangiza ukagakata, warangiza ugashira ikivange cyawe nk'uko mubibona ko ndi kugashyiramo, ubundi ugiye gukira amaribori mu cyumweru, niba amaribori yawe adakabije mu byumweru bibiri, niba akabije hanyuma uzatubwira testimony. Ngomeza kubwira abantu ngo iyo umuntu adashoboye kubyikorera cyangwa se ari bize cyangwa ibirungo bimwe na bimwe bibikora yabibuze, niwe mfasha nkamukorera icyo kivange, kubera ko aba abinsabye, ariko ubundi wabibona byikorere, birakora. Ibi birakora, uzajya ukibika kimare nk'iminsi itatu ukisiga, nurangiza ukora ikindi, ujye ukibika ugitereke kuri sima cyangwa muri firigo ahantu kitari buze gupfa, ubundi wikuriraho amaribori. Igihe uri gusiga turaje tubigereho, reka tubanze dukore icyo bisi kivange cyacu. Iyo urangije rero ushyiramo icyo bise apple acid vinegar, ni vinegre ibitangaza murayizi, ariko ushyiramo gake, nayo igufasha kubihanagura. Gake nimvuga gake, wumve gake gake nshyizemo, reka ukarebe nako ako nakananiye gushyiramo kenshi. Ushyiramo ako ngako gakeya, namara gushyiramo ako gake ukongera ukabivanga, akavanga ikivange cyawe. Vanga ikivange cyawe, nurangiza ukore icyo bise ikivange kigukuriraho amaribori. Turi gukora ikivange kivanaho amaribori. Vanaho amaribori yanze, vanaho amaribori nta kutagize, ushobora kuba warasizeho byinshi ariko ntibikore, bikaba ubungubu aribwo bigiye gukora. Ngaho rero kuraho icyo bise ayo maribori, yakureho, kuraho amaribori ku mubiri wawe, hanyuma nawe ubeho udafite amaribori. Ngiki kivange rero kigiyeho gukuraho amaribori. Iki kivange uzajya ugisiga ahantu amaribori ari, ukimazeho isaha cyangwa iminota 45 ubone ugihanagure. Igihe ugisiga ugiye kuryama niho gikora cyane kurusha ku wundi mwanya uri kugenda uri kugira, ariko nugikoresha nijoro ni byiza. Gikoreshe rero buri joro ugiye kuryama, ubundi iki kivange kigukurireho amaribori. Maribori umaranye igihe, amaribori waba ufite mu ntege, waba ufite ku nda, ku maboko se, ku mugongo se, aho ufite iribori, fata iki kivange amaze kugikora hanyuma ugisige. Rugero wenda kankwerekereho hano, usige icyo kivange uriho urabibona, ugisige kigende cye gifate ku maribori ahantu hose amaribori ari, kihagere. Numara kugisiga ubonye kugisize hose amaribori ari, ukirekereho iminota 45 cyangwa isaha niwo mwanya ufite. Numara kukirekeraho iminota 45 cyangwa isaha, ukireke gikore, nikimara gukora neza ugihanagure. Uzagihanaguza amazi asanzwe noneho, cyangwa se amazi akonje noneho, cyangwa ugende ukarabe nyine ubikureho noneho, ubikore buri joro buri joro buri joro. Aho wabikora ku mugitondo na nijoro nuwaba ufite umwanya wo kubikora, ariko ubundi joro ni ryiza, uko kuntu buruhutse nacyo kikomeza kigenda gitangira kwegeranya umubiri. Ngaho rero ikorera iki kivange, gikuraho amaribori kandi byihuse,
hanyuma nawe amaribori ntiyongere kugutawanya, ntiyongere kugutesha umutwe, umuti wayo wabonetse. Niba rero nawe wari uri mu bantu bakeneye kuvanaho amaribori, ngiki kivange cy'amaribori, ubundi ubeho uko ushaka, wambara uko ushaka, uberwe nta pfunwe. Murabizi ko kwa mama Christina ni ukuba mwiza, nta pfunwe, tukubaha Imana. Ngaho amahoro y'Imana abane na buri muntu wese wankurikiranye, naho ubutaha.